Njewe narwaje umugore wanje. Njewe ndubatse mbyaye inshuro nyinshi mfite abana na mama wabo. Noneho nawe nuwanje noze si uwanje. Noneho umugore wanje agira ibibazo ararwara. Birashoboka ko hari bamwe mubizi. Ariruka nkajya mu muhanda. Amara imyaka 3 n'amezi 6 yarasaze yambaye ubusa. Ntabwo ibibazo mufite bigize icyo bitwara Imana aho yicaye. No, nta kintu biyitwaye. Nimba arirya barayitekera ikarya, niba arinywa barayigaburira ikinywera, nta kintu ibibazo byawe bivuze kwa Mana. Ahubwo kumvira Imana byakora ku mutima w'Imana bikayibuza no kurya ikaza. Cyane nawe kububabaye za bivuze iki? Wacu wanarimye ngo noneho umubabaro ntacyo ntwaye. Ndababara abo ni fasi barabizi, pastor arabizi, wacu arabizi, kugeza ku rwego umuvandimwe wanjye arabizi, abatari babizi uriya n'umuvandimwe wanjye ncaye hari inyuma arabizi. Tugira ibibazo bikomeye kugera ku rwego mbiciro ry'imigani mu bantu. Najya ntambuka abantu batido ati Imana yaramuhannye, ati bakoreraga Imana bafite ibyaha, ati none Imana yaramuhannye, yajyaga ivuga ko izabahana, ati none yaramuhannye. Ubu tugira abanyamakuru bataraba umwuga bayicuranga bakayica umurya. Ariko reka mbabwize ukuri, inzuzi ziteye hejuru guhorera kwa amazi menshi, umuraba w'inyanja uri uzikuta witeye kuri mu ijuru byose abirusha imbaraga. Izina ry'Imana rihabwa icyo. Ndamwara aciye iminsi njya mu rusengero. Ngo ngera mu rusengero ndaza nicara mu ntebe z'abavuga, ubu nzitinya kubi, ndaza nicara mu ntebe z'abavuga butumwa nkicara. Ubu tugira n'abayobozi babi turabagira. Ngiye kubona mbona wari uyoboye amasengesho ako kanya yari mubi nk'umwe mwahuye, ariko ntabwo bose ari babi. Ahita azarambwira mbona asifuye umudiyakoni, aramubwira ati kura kiriya kigabo hariya dushaka kandi ukicaza kiriya kigabo kigira abadayimoni. Isi gushakira amazina, isi ikagushakira akazi, isi ikagushakira uko witwa, harararararara bakajya bavuga ko wiba utiba, bakavuga ko usambana ukuyemo inda 9. Umuntu akabihagarara akavuga ko ukuyemo inda 9 nk'aho ari we wazigukuriyemo. Akavuga ukuntu wananiye iwanyu uri icyohe kandi nabugira. Izo njye nta muntu wigeze kuza akambwira turiya mukobwa ugiye gushaka wananiye iwabo wirirwa araraguza kandi iwabo ntabagira ntagira na mwaramutse. Ndamubwira nti ntuzanshyire nyina ndebe. Ngo nyine ngo aho bari batuye barimutse, ndamubwira ntayo nama ati kuri uyu mukobwa n'imfubyi. Ngo mbabarira ni umuntu nabyumva yumva kandi abantu bazi gucuranga ibintu bidafite icyo bivuze. Ndababara mbura uko mbigenza. Ndangije araza arambwira ngo erega mwibeshye, si hano mwicara, anjyana inyuma. Ahita aza kubanya amasengesho avugira ngo kiriya kigabo mugende mukigote mugisengere, gifite abadayimoni 40, umugore wanjye namurushaga imicumi, ngo twari dufite 70 turabagaba nagenda ntwara 40, n'umugore wanjye asigara na tarara. Oneho ntacyo mubabaru ntwaye, kuko nza wibagirirwa kwaye. Nubwo ngifite kubabazwa mwe ijuru, Imana we haleluya. Imana we bihinduye isura ngwino urebe, bihinduye isura we. Ngira
kwegera umuntu kwegera ngo byahindura isura niwumvira Imana. Isura ihinduke mu izina rya Yesu. Ibyo wabonaga bitari bukunde bikunde mu izina rya Yesu. Imana ihindura isura y'ibintu ku buryo umuntu wari wese avuga akavuga ngo uyu mwana agendana n'Imana, uyu mubyeyi agendana n'Imana, uyu mugabo agendana n'Imana. Izina ry'Imana nirihabwe. Barasengera bakajya bananiza bati katika, ati turananiza abazimu, ati katika pa, bakajya bavuga bati pa, ati kwa china, ati katika, ati abazimu, ati turabohereza mu nyanja. Ubu ni uko ari Imana igira amaboko, naho ubundi barananije. Mbona Yesu arahankuye, tugendana n'Imana. Ntagahamya gakeya nari mbahaye. Mbwira Imana ngo Mana, ubu buzima nabuvamo bigakunda. Irambwira ngo untambira ishimwe abanyubahirije, ibyo ukora ndabishima, ariko utunganye ingeso ze niwe nzereka imbabazi zanjye. Nyuma y'ibi mutunganye ingeso, muraza kubona imbabazi z'Imana. Ndihangana, ndasenga, ndihangana. Niho rero mwigize kumvira umuntu wirukankanye shitani kuri Stade Regional, niwe njyewe. Nijye wagiye kwirukankana shitani. Mumbaza ngo kagire inkuru. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah bagaragu b'Imana. Ndavuga nti Imana, ayo nasenze arahagije. Noneho ndagira ngo tujye gusenga ya mbere na ya nyuma. Mpita nsoma ijambo riba mu Baheburayo rivuga ngo kwizera ni ukumenya. Mpita njya kuri Rezionari 11 Abaheburayo, mfukama kuri Stade Nya. Ivi ibyacu biva kuri maviyoloji ndugu. Ibyacu biva hano kuri maviyoloji. Utaragiye kuri maviyoloji ntacyo ateze gukura iwacu, kuko esikariye iduhesha ibintu tuyikura muri kaminuza yitwa maviyoloji. Mba nteye ivi ntuwite. Ndagira ngo tuvugane ibintu bibiri, uri umugabo nkabundi. Ni kandi waravuze ngo niwe imbaraga bananiwe n'utishoboye ukamwongeramo intege. None aha ndacogoye, ariko wihanganye ukampa imbaraga amasaha ane yonyine, ikintu naba nkoze cyarara mu ijuru kandi nawe wakwishima. Ntiwavuze yuko shitani nta bubasha tugiraho? None ndabona yabungezeho. None ujya singa utumiye mpa imbaraga, noneho ubwire shitani ko wampaye imbaraga undeke duhangane. Ni hanyuma iyi ni stade y'imikino, turabanza twiruke. Nansiga ndamenya ko nsinzwe, umugore wanjye agome mu muhanda yiruke, ariko nanjye nimusiga unyirize umugore. Mbandabaze ni rimwe, kabiri, gatatu, nirukira mu ijambo rivuga ngo wabereye Isiraheli amagare n'amafarashi. Nirukanka mvuga ntugushikamishijeho umutima uzamurinda, azaba amahoro masa kuko yakwiringiye. Nirukangira mu ijambo ry'Imana. Ndiruka, ndiruka ngo ngere Kimisagara ku isoko. Numva ijwi rirambwiye ngo nzi ibyo nibwira nzakugirira, nanjye nubwo uzabingirira ndakomeje. Ni amahoro si bibi. Ndiruka, ndiruka mbona ndi hano Nyabugogo. Ndatambika Kinyoni, ndatambika ngera kuri Nyabarongo, ndatambika imwendo kuri Segiteri, ngaruka kuri Regional Nyamirambo. Mpagera narushye, nenda gupfa, nikubita hasi ngaramyemera ntya. Ndavuga nti Imana, n'ijambo rya nyuma niri ubugingo bwanjye mu maboko yawe, ndumva mpfuye. Ndasinzira nka nyuma y'iminota 10, numva ikintu kimeze nk'umutingito kimfashe mu bitugu. Numva ijwi, nubwo bwa mbere nari numvise igifaransa cyane ko ntigeze niga. Jyewe nize make yihuta kubera nta kanya nari mfite. Ese nari kugakura he? Navuye mu ishuri ari ugukina amabiye no gushushanya. Mva mu ishuri nza akantu kamwe kitwaga Makorine kuri figurine ku biringiti, agakobwa kitwaga Ruiza, n'agahungu kitwaga Thomas, n'agasaza kuruhara kitwaga Mugenzi, n'inzu ya nyakatsi aramezo n'inzo karoseripa. Aho babandikaga bakavuga ngo bonjour Ruiza, karuiza kaevugaga kameza gutya, bonjour Thomas, uvati shemonike, si uko byaba bimeze. Us raba sirira korine TV avec imwa d'accord. Nibyo byonyine narinze, ariko turashimira Imana yo kabyara. Izina ryayo nirihabwe icyubahiro mu izina. Amen. Ndo twonyine narinze.
ngiye kumva numva amaboko aramfasha atya, numva ijwi rirantege, numva amaboko arantegishije, numva ijwi riravuze ngo ekute ekute Pascal ojurudowe. Kuva nabaho nibwo bwa mbere numvise Imana ijwi mu Gifaransa. Imana izi ndimi zose wangu urwo wumva bari rwikubwiramo, oya nyigutumyeho ururimi wumva Imana bari rwikubwiramo. Ndangije irambwira ngo icyo ukoze kikuye ku ntebe yanjye, umugore wawe ndamukijije, itahira uramusanga imuhira. Yarakize ntiyakize, yewe n'umugabo nanjye ndamwemera. Mundeke ndamundeke, reka dusohoze. Imana ibahe umugisha. Ntegeze ngo dusenge rero, Imana ibahe umugisha. Ntegeze ngo dusohoze. Arakira arataha bari mu rugo. Asara ari umubyeyi wabyaye, tujya gushyingura umwana, nyina arirukanka mu muhanda, njye napfushije umwana akivuka, amaze iminota ine ku isi. Ahakiri yabyaye undi amaze ukwezi n'iminsi itandatu nawe arapfa. Ubuzima buranga, turakena. Sigara ngendana akadobo mu mujyi hariya mu maresitora, mbeshya abafite amaresitora ngo mfite inkoko bajye banshyiramo ibiryo nishyirira inkoko, naho inkoko ninjye n'umugore wa isi ndugu yangu. Isi ni konsa ajyaho nkavuba burya sinyoko, hari igihe gucutse konsa abandi wowe ikakubera mu kaso asoni. Kandi ubamba isi ntakurura, kandi usoroma ibimusumba iteka yihanganira ibimutokoza. Nimwihangane rero, ariko icyo mushaka muzagishingire mu izina rya Yesu. Ubuzima burahagarara, ubuzima buranga buranga. Kajya nirirwa nsaba mbeshya ngo noroye inkoko narihaye, ariko ndavuga ngo ngiye kongera negera Imana. Bibiliya iravuga ngo kwegera Imana niko kwiza kurya. Negera Imana minsi irindwi, ijwi rirambwira ngo nkumaze inzara n'ubukene. Hari undi muntu mwari wumva watoye amafaranga muri iki gihugu? Mpita nitorera amayeri igihumbi nyakuye mu ipantaro nari nguze, nyakura hano nyavunjisha bamehumbi 896. Kubera igihe nari maze kinzara n'umubabaro, naguze ibiro bitatu n'inusu by'inyama, ngura n'inusu bita umushyishyi umugongo w'igifu, ndagenda dutogoza isupu tukajya twinywera isupu, mbwira umugore n'Imana tugarutseho asana. Ariko tugira abarokore b'injiji, Imana niguha uzihe. Ubu tugira abarokore b'ubuyuku bahora bumva ngo babagirirwa neza. Imana niguha ajya wigirira neza, igihe warize ukaba uruguhoza ajya wihoza asone. Njye wendira murumuza nafashe si icyenda nahita mvuga ndi sawa, nkabyirangiriza ubu abantu bose se bazabona ubahoza. Ihoze nimba Yesu atarahagera ihoze, uzararikire ugasanga umurokore arifuza iki? Igi rya 200 afite telefone aguramo bando z'igihumbi, naguze se amajya 2,300, internet y'uwo munsi nkayire kunkene yakamamagara. Ubu ninjye ukunda abantu ku buryo hari mirira ririgashira waba unkene nawe ukamamagara. Ubu ninjye wirirwa kubera iki? Mugire umugisha uva ku Mana, kwegera Imana, negera Imana birangira bityo. Uyu munsi wa none tuvugana ntawe nabwira ko nshonje, umuntu nabwira ko nshonje naba mbeshya Imana. Ibibazo mfite nta mwihariko w'ikibazo mfite, ibyo mfite ni nk'ibyo mufite ni rusange, ni irondo, ni ibishingwe, ni ibyo nabi ibya bindi na ariko umwihariko ntawo. Amahoro y'Imana nabane namwe. Nimugire umwete. Hari ahantu ku murongo wa 30 muhasome basore namwe bakobwa, ni habi haranditse ngo uzasaba harongo rundi, muhasome 28:30 tegeka kwa kabiri. Hanyuma nsoza, basore bakobwa bari hafi n'abari kure, nimutumvira Imana muzasaba harongora abantu. Nsomere umurongo wa 30 batagira ngo 28 haranditse ngo ibabwe mono ndashoje bakobwa basore. Attention, ntimugira ngo Imana ibazaniye muri yibohoka gutyo gusa, irabazanya ngo ibashyireho sipidi gavana mugende gaki, irabazanye ngo ibashyireho ikure ka kantu kavuga mu ifirimbi gakuremo, basigira ikintu kidasakuza.
ni habayeho kutumvira Imana urasaba hakarongo rundi ni Bibiliya yabivuze hari abantu rero benshi bazabaho badashatse cyangwa se bashake icyo bita gushaka urubuyero badashatse kubaka ahubwo bashaka urubuyero kubera ikibananiye kumvira Imana nabo babonaga himano ariko iyo ushatse wumviye Imana Imana iguha ibizima ukabaho uri muzima ibi muvuga ngo divorce zizacika ntiziteze gucika mu gihe abantu batumvira Imana hari abantu bazajya bahabwa agahimano bibe ngombwa kubajya kukikuraho Imana itugirire neza uzasaba harongo rundi uzubaka inzu ntuyibemo mu minsi iri imbere muzabibona abantu benshi ahubwo mubika amafaranga ku ruhande mwigurire Imana ibagirire neza kandi uzi kureba arareba ko byanatangiye aringize ngo dusenge ninde muri aya masengesho uvuze ngo urakoze mukozi w'Imana ariko nsubije ubwenge inyuma numva sinumviye Imana sabire Imana imbabazi haru hari ngo arambure ikiganza tumufashe avuga ati ndabyumvise nsanze ntarumviye Imana mu migendere yanjye ndumubyeyi ndumugabo ndumusore sinumvira Imana ibibaye byose njyamo kandi ndumukristo niterera mu byo niteramo nanjye ndabyumvise nsanze asa n'udakijijwe nabonye abanywa nanjye ndanywa nabonye abakora ibi nanjye ndagira ngo umuntu wese tumare nk'umuntu tumwe dutekereza umuntu uza kumva umutima umubwira ngo runa burya ryajoro wumviye Imana runa burya yamanywa wumviye Imana runa burya cyagiye wumviye Imana ejo bundi nakunze akana kagakobwa nzakabazanira ubutaha karanejeje cyane umuhungu yaragahamagaye mu rugo ariko yafashe tageti ze bageze mu rugo ashaka kugafata ku ngufu umwana w'umukobwa ngo arahagara aravuga ati nimvuze ndura abantu ndabakira abari bazi ko ndumurokore barandabakizwa n'iki umwana w'umukobwa ngo akora ikintu cyaneye kumukunda cyane ngo ahita yibuka ijambo rivuga ngo mutware intwaro zose z'Imana aravuga ati ariko mu ntwaro z'Imana n'umugeri nturimora atari kuba mu ntwaro z'Imana n'amacandwe ntarimo mu ntwaro z'Imana n'amenyo ntarimo n'inzara ngo yumva umwuka aramuhamirije ngo ye nazo zirimo ngo ahita abwira umuhungu atari ko wigomeza kwirushya twiteza abantu gira vuba ukora ibyo ukora vuba tugende ndati bunde se kare koze ngo abamufashe ku rutugu ngo yinoma ngo amufata ku rutugu atya amufasha ku rutugu urumva nyine ati mbabarira kubera kukurushya nka shari wanjye noneho nyamuhungu munkundire nkoresha rino mvugo ariko mumbabarire ntimuyagure dore ko tuzi kwagura ibintu umuhungu ngo aragotwa icyo bita kugotwa agoswe abazamuye ikiganza mu gatuza ka nyiramama wanjye nyiramama wanjye nayo kuko afite intwaro z'Imana ati rwose ubwo barimo baragenda berekezaho igikorwa kigiye kubera igihungu nongera nkoresha indi mvugo ariko ntiyumvikana uko itagakwiye kumvikana ngo kigwa horo kiguye horo umukobwa kirebye abona cyahwereye abafasha gatoki kana mu ntwaro z'Imana harimo n'amenyo abarasamye igihungu kitabizi agatoki akuramo tubiri igihungu kitigabaho undateye yorora ati kingura nitahire kirukanka kijya kwa muganga kigeze kwa muganga nkaho cyanavuze yuko bakirumye kigenda kivuga ngo imbwira kiriye bagitera inkingo zimbwa umukobwa rokoka ryo kubera kugendana n'Imana iyo ugendanye n'Imana Imana ikungura n'ubwenge bwo kwikura mu kibazo kandi hari umuntu utagira aho arega kubera impamvu z'uko yatangije ibintu abakobwa n'abasore Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu uzaza mbwira ko ya muri yamenyo nzamweza aho kuzumbwira ko bagufasha uzaza umbwire ati nawe nayamuriye tuzakweza aho kugira ngo uzumbwira ngo yagize atyo uzaza umbwira ati gende namushwara tuyinzara tuzakweza Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu ngaho duse n'abatuje gakeya umuntu wumva akeneye imbabazi z'Imana muri twe ajya azamura ikiganza avuga ngo nanjye ndashaka imbabazi z'Imana Imana iguhe umugisha Imana ibahe umugisha Imana ibahereze umugisha Imana ibahereze umugisha mu izina rya Yesu Imana ibahereze umugisha twagize umugisha wo kubana n'umubyeyi wacu pastori kandi bino biganza bifite icyo bivuze muri Bibiliya nimuhundire muhaguruka ku maguru yanyu abiri